Umva, bimwe mu bintu bibabaza ababyeyi, nimba uzi ko wari usanzwe ubikora, uhagarika aho ngaho, urekere aho ngaho. Sawa. Umubyeyi w'umukene yabyaye abana babiri, umwana w'umuhungu ndetse n'uw'umukobwa. Umwana w'umukobwa yaje kuba ikirara, amendaya, ajya mu biyobyabwenge. Ibyo ni bimwe mu bintu byateye umubyeyi agahinda, kuko umubyeyi w'umukene ababazwa no kubona umwana we w'umukobwa yaba indaya kuruta uko yababazwa no kubona umwana we w'umuhungu yaba ikijura cyangwa akajya muri ibyo bintu byose, kuko iyo umuhungu abigiyemo bavuga ko arimo arahigira umuryango. Ndetse n'undi muntu umubonye ku ruhande aravuga ati none umwana wo kwa runaka nta kundi ari kwiranja ahigira umuryango. Ubwo urumva wa mukobwa yaje kujya mu muhanda, bibabaza umubyeyi, bimutera n'agahinda. Ku rundi ruhande, umubyeyi w'umukire nawe yaje kubyara abana babiri, umuhungu ndetse n'umukobwa. Bwa mbere namanje umuhungu n'umukobwa ku mukene, n'umuhungu n'umukobwa ku mukire. Noneho umukire abyaye abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu we yaje kuba ikirara. Uretse wumve kano kantu, umuhungu we yaje kuba ikirara, aba umujura, anywa itabi, ariko ntacyo yaburanye iwabo. Kano kantu urimo urakumva neza. Yaje kuba ikirara, anywa itabi, ariba, ntacyo yaburanye iwabo. Ibyo byatumye papa we agira agahinda cyane. Bwa mbere ni story ya mbere ni umwana, ni umubyeyi w'umugore wagize agahinda, sibyo? Story ya kabiri ni umubyeyi w'umugabo wagize agahinda. Umubyeyi w'umugabo yaravuze ati se ibi ni ukubera iki? Nimba umwana nta kintu yabuze mu rugo, ni iyihe mpamvu ari kuba ikirara? Bivuze iki? Umwana w'umukire iyo abaye ikirara ari umuhungu, bitera agahinda ise cyane, kuko nta kintu aba yarabuze iwabo, ntacyo. Bivuze ngo noneho umwana w'umukobwa wo mu bakire we yabaye indaya. Ntabwo umukene ntabwo bimutungura cyane, kuko abakire bo bazi yuko umwana w'umukobwa akunze guhura n'ibiraru byinshi, niyo mpamvu usanga bamucunga bamugendaho cyane. Ariko umwana w'umuhungu we iyo abaye ikirara bahita bavuga ati uyu nguyu yananiranye. Kuko nimba umwana nta kintu yabuze mu rugo, ntago baba bahamya impamvu ava mu rugo akajya kwiga. Ibyo ni ibintu bibabaza umubyeyi w'umukire. Umubyeyi w'umukire ni ukuvuga ngo ababazwa n'uko umuhungu we yabaye ikirara, mu gihe umubyeyi w'umukene we ababazwa n'uko umwana we w'umukobwa yabaye ikirara. Urumva kano kantu? Nimba ushaka story ya kabiri, kora subscribe kuri YouTube channel, andika muri comment story ya kabiri nzayishyiraho. Murakoze, narababwiye.